Nagiye mu mujyi nge ngura imbunda y'igipupe, ndayigura. Abana ngo: "Mama, nguzanye imbunda." Nti: "Ndarasa dayimoni iri joro mu mbuga." Umugabo ati: "Byagenze bite?" "Ntituza nzikumarire." Nahuye n'ibintu byinshi byansohora mu rugo, byarunsohoramo, kuko isi nari inyinzi, no hanze nari mpazi, ndi ikinege, ntawe nari kubabaza. Ariko nibutse ko inkwano zanjye nazihaye papa, nibutse ko papa natuye ijambo rimuha inkwano, ndavuga: "Papa, rwanana nanjye intambara." Ejo bundi naragraduatinze. Umuntu umwe wo muri famille arampamagara ngo: "Kuva kera twari tubizi kuri ikimene." Unyumvire nawe, ngo: "Kuva kera twari tubizi sha kuri ikimene." Nagiye kwangara se batabizi? Nagiye kuzerera batabizi se? Ariko Yesu amaze kugaragaza ko nanjye nshoboye, bati: "Twari tubizi." Nari umuhanga nyine, n'ubu ndiwe. Haleluya, haleluya! Abakunda Imana, haleluya! Abakunda Yesu, haleluya! Amen. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Ndacyashima Imana kubw'impuhwe zayo zituma mpagarara hano. Ubuntu bwayo n'urukundo rwayo nibyo bimpesha guhagarara hano. Data ashimwe cyane. Atukuzwe milele. Tanshe lagaye. Amen. Nanezerewe cyane, ndashima Imana kubw'itorero Karuvari. Atukuzwe. Twahaboneye Imana kandi hatuye Imana. Turashima ko ni ukuri yabakuye mu bwizi bashyira mu bundi. Atukuzwe milele. Byarasengewe kandi byarakozwe. Nanezerewe ngeze hano, kandi nabikurikiranaga online, nabonye n'abambanjirije benshi kugeza igihe, kuva igihe mwagereye aha bashima. Utagera aha agashima yaba yuzuye abazimu, ariko ni ukuri uwuzuye umwuka wera arashima. Kandi ntuzarambirwe kuko n'abandi bashimye. Jya uhora uyiha icyubahiro, uhora uyibwira ngo urera kubw'imirimo yawe. Amen. Amen. Nari mbakumbuye. Haleluya. Atukuzwe. Nari nkumbuye kubona cyane uriya mupapa wambaye ishati ya karokaro. Niba ari n'umupapa simbizi, ariko ni umupapa. Imana ishimwe. Nanezerewe ngeze aha, numva ngize ishimwe ku bwawe, kuko wabonye aho uzajya wirukira, kuko hariya warirukaga nkanezerwa hakaba hato. Kandi impano y'umuntu ni impano. Cyane. Njyewe sinakwiruka kuriya, ariko data waguhaye iyo mpano ifasha benshi. Amen. Amen. Muzehe arahagurutse, nibuka nawe ukuntu ajya afashwa wa muntu we. Ariko nanjye ako kajya gafasha benshi. Cyane. Kandi buri wese mu mpano ye. Narishimye kubw'ubukwe bwawe, narabukurikiye online. Haleluya. Nanezerewe, nshimye Imana ko umwaka urangiye kandi mu batashye ntarimo, nawe utarimo. Reka mvuge ngo uzagire Noheli nziza n'umwaka mwiza. Asante. Kuko birashoboka wenda ko ntakongera kubikubwira, ariko ayo mahirwe reka nyaprofite mvuge ngo uyu mwaka tugiyemo uzakubere umwaka mwiza kandi cyane. Haleluya. Amen. Hari igihe natangiye umwaka wa 2019, umutima wanjye numva utishimye, ariko nza kuwusoza nishimye. Rero iyo umuntu avuze ngo uzawukubere mwiza, ubu byumva, kuko muri 2019 nibwo nabyayemo. Ndabyibuka ntangira ahari abantu benshi bambona cyane, nari naje muri Karuvali, nari mfite inda ivuka. Amen. Nari mfite inda, buriya nari mfite inda kandi mvuye mu bitaro. Birashoboka ko nabishimye, ariko reka nongere mbishime kuko naboneye umugisha muri iri torero. Ari umukozi w'Imana abamo hano witwa Kamariza, yari yarambwiye ibyo mu gatatu. Umunsi nari nagiye kwa muganga bambwiye ko ngomba kubyara umwana wa 7 mois, kubera ukuntu nari naranyereye muri douche, barambwira ngo nzabyara umwana wa 7 mois. Mbwira muganga ngo reka njye kwitegura, mpita nza muri Karuvari. Icyo gihe hari i Remera, hari haje kwigisha, hari haje umushyitsi w'umuzungu, ariko yarigishije numva ndafashijwe, basirimbye numva ndafashijwe, kandi nari umushyitsi, nta n'umuntu wari unzi, nari nicaye hafi ya ziriya kamera, ariko nakiriye umuriro. Hari igihe ushobora kubona abantu biruka cyangwa basimbuka, wenda wowe utabishoboye ukagira ngo ni cyabaye, ariko njyewe muri aya masengesho nzi ikintu cyabaye. Imana itaremeye ko mbyara umwana ngo ajye kuba muri néo nanjye mbemo, si uko aba n'abavukira atanu batabamo, sibyo? Ariko biba biteye ubwoba. Ndashima Imana ko navuye muri Karuvari uwo munsi. Nari maze iminsi 3 kwa muganga, umutima w'umwana waranze kuzamuka. Nasubiye kwa muganga, muganga aje nimugoroba, kandi navuye aha mpita njya kwa muganga. Mvuye kwa muganga, muganga aravuga ngo umutima w'umwana umeze neza. Icyo ni ikintu ntajya nibagirwa, nubwo ikindi gihe uzabona nagarutse uzamva nyishimye. Amen, haleluya. Nujuje amezi 8 n'icyumweru kimwe, ndongera ka kaguru kabura imbaraga, ndagwa. Nsubiye kwa muganga barambwira ngo noneho ngo ugomba kubyara. Ndavuga ngo Mana, nabonye hahandi. Bigeze ku wa gatatu ndavuga ngo nubwo noneho ntariyo, ariko wa muriro uriyo. Ndashima Imana ko nongeye mbona Imana. Haleluya. Noneho bari barimo kuntera inshinge zimara amasaha 3. Ndabyibuka ko muri icyo gihe natumiwe na Gisubizo Ministry, barambwira ngo turashaka ko uzaza kubwiriza. Ndababwira ngo ndahari. Mbwira Imana ngo Mana, ntuzankoze isoni. Ndashima Imana ko nagiyeyo ari ku cyumweru, mbyara ku wa gatatu, kandi mbyara neza. Amen, haleluya. Nahereye aho kugira ngo uze kunza kumva ishimwe. Hari igihe kinini naraguye, igufa ryahari rimenekaho ukuntu, ntabwo nzi ukuntu byagenze, ariko ubu rirahari rimeze neza, kandi na operasiyo nagiyemo. Ariko iminsi yose muri bibiri, tuva muri COVID 2021, sinibuka neza, igihe cyose ahantu hose najyaga njya kubwiriza hose, navaga mu rugo nambaye kamambiri, nkajya ngendesha ibirenge. Niba hari abantu babyibuka, igihe cyose nabwirizaga nambaye ibirenge, mujya mubyibuka. Igihe cyose nambaraga urukweto nkumva rya gufa rirongera komana, ariko contrôle ya nyuma nayirangije bambwira ngo amagufa ameze neza. Nagiraga ngo uyu mwaka mbishime kuko Imana ibyumve. Igihe cyose nahoraga numva ko nzagenda n'ibirenge, bari barampaye test nuza exercice yo kujya ngendesha ibirenge. Namaraga nari mfite iminota buri munsi 30 yo kuba nava aha nkagera nkariya n'amaguru. Ndashima Imana ko ntigeze nkandagira mu icupa cyangwa akantu. Ngo iyo ubivuga gutya wowe utabirimo ushobora kumva bitababaza, ariko kuba buri munsi wamara iminota 30 uri kugendesha ibirenge muri kaburimbo, nageze aho numva uturenge twabaye ubushye. Ariko ndashima Imana ko uyu munsi imeze neza. Haleluya. Imirimo y'Imana ikorera abandi ni ukuri igikunezeza. Shimye Imana rero yuko ari Imana ikomeye. Shimye Imana ko hari amashuri nari ndi kwiga, ubu naragraduatinze. Imana ishimwe. Uyu mwaka Nanjye nararize, ngira ngo igihe cyose nakunda kubabwira ko mbabazwa nuko ntarangije amashuri, nta yandi na ya théologie, ariko n'ubundi nabonye licence ya théologie. Uyu munsi Data nzi ko azi icyo azakora nkomeze na masters. Amen, Imana ishimwe. Reka dusome mu Befeso. Abefeso igice ni icya mbere. Abefeso igice cya mbere, duhere ku murongo wa 4. Haravuga ngo nk'uko yadutoranyirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Nk'uko yadutoranyirije muri we isi itararemwa, kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo. Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo, tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Amen. Twihute mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo. Igitabo cya kabiri cya Timoteyo, turahera ku gice cya 2 3. Haravuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahambwa ikamba, kereka arushanijwe uko bitegetse. Amen. Imana ishimwe. Katuganira amagambo y'Imana. Haleluya, Imana ihimbazwe. Ndashima Imana ko ari Imana igirindira abantu mu busabusa. Haleluya, atukuze. Mu minsi ishize Imana yigeze yambwira ngo Debo, ntabwo njya nkomeza umuntu, oya, ahubwo njya nkomeza ikizatuma umuntu akomera. Haleluya. Iyo umuntu ari mu kizatuma akomera ugira ngo umurusha gusenga. Iyo umuntu ari mu kizatuma akomera ugira ngo yarapaganye. Yego? Ariko Imana ijya ibyemera. Ndiho ndavuga iyihe Mana yatumenye kera. Amen. Haleluya. Atukuze. Uyu munsi ndashaka kuvuga ngo yakumenye kera. Ibi byishimo turimo yabimenye kera. Uyu munezero turimo, hari ijambo umutwe w'amagambo uravuga ngo imigisha y'Imana ibonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Yatumenye kera isi itararemwa. Iyo biri jambo ryabaga mu mutima wawe, wagatangiye umwaka ufite ibyo wasuzuguye. Haleluya. Yatumenye kera iduha imigisha yose muri Kristo Yesu. Ni muri Kristo Yesu. Kugira ngo tubabera. Iyo migisha yuzura muri twe kugira ngo tubabera tutariho umugayo. Haleluya. Atukuze. Umugambi Imana imfiteho, umugambi Imana igufiteho, ntabwo ari uwo kubabara, si uwo kubabazwa, si uwo gukubitwa hasi. Umugambi Imana igufiteho ni umwiza. Yego. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Hari ibintu Imana ijya yemera nge nawe bikatubaho, atari uko Imana yatwanze, oya, ahubwo igira ngo turusheho kongera kwegerana nayo. Ko Bibiliya ivuga ngo abayo, niba uri uwayo, abayo yabamenye kera. Iyo Imana yakumenye kera ntabwo igira ubwoba bw'icyo yakunyuzamo, kuko iba yarateguye n'uko uzakinyuramo. Iyo Imana yakumenye kera ntabwo igira ubwoba bw'abazagutera. Ukabavamo. Haleluya. Yatumenye kera, ibyo twaje gusengera yabimenye kera. Uyu munsi iradongera imbaraga zo kubirenga, zo kubisuzugura, zo kubica amazi, ariko twebwe yabitumenye kera. Atukuze. Haleluya. Haleluya. Isi itararemwa. Mana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ubwoba nibushire. Yego. Niba ndi gushima ngo naye navunitse, ntabwo ndi gucumbagira. Kandi nuko ababibonaga babonaga biteye ubwoba, ariko sinabiguyemo, kuko iyamenyesheje kera yari bizi ko imbaraga zizankiza nzazikura mu muriro wa gatatu, yari izi ko imbaraga zizankiza hari umuganga runaka izakoresha, yari izi ko imbaraga zizankiza hari aho nzazikura. Inyemerere uyu munsi waje gusenga uhamagariye kumenye kera, abo bose bataraza yakumenye kera, izo ntambara zitaratangira yakumenye kera. Amen. Amen. Haleluya. Atukuzwe milele. Yatumenye kera. Mana ishimwe. Haleluya. Mana ihembazwe. Iteka ryose. Nk'uko yadutoranyije kera. Aho yadutoranyije kera. Mana ijya idutoranya, hakagira abandi badutoranya ngo batuyobye. Ariko unyemerere duhamagare yatutoranyije kera. Yadutoranyije abantu bataradutoranya. Mana ishimwe. Isi itararemwa kugira ngo tube abera. Ubundi icyo nicyo yadutoranyirije, ni ukuba abejejwe, abejejwe kuko nayirera. Haleluya. Iyo Imana itongeye kuduhamagara, ibi yongeye kuguhamagara kugira ngo wongere usubire mu isi yo kwera, kuko nicyo yagutoranyirije, nicyo yadutoranyirije, kuba mu isi yo kwera. Ntabwo Imana iduhamagara kureba ubu bwiza, ni na bwiza, kureba izi ndabo ziranaryoshye, kureba aba bantu bateye ubwuzu. Haleluya. Iyo yakuzanya aha, yakuraritse nkawe, ishaka wowe, ishaka wowe, ntabwo ishaka ikigare, ntabwo ishaka ikigurupe, ishaka wowe. Abinyujije aha, ishaka wowe. Muriro iri gukoresha, ishaka wowe. Byigisha iri guhurira, ishaka wowe. Hari aho ishaka usohoka, hari aho ishaka kongera kwinjira, hari intambara ishaka kuvamo, ishaka gukomera. Wiheranwa n'amadeni, wiheranwa n'agasuzuguro, wiheranwa n'izo ntambara, ibyo byose uhagazemo yabimenye kera. Hamagara yaguhamagaye mbere yuko ibyo bibaho, hamagara ibyo yabimenye kera. Abo bana yabamenye kera, ako gasuzuguro ikazi kera, urwo rusaku iruzi kera, irwo ibizi kera. Harakalabareko emera weswe Sofela melange nangawaizo Tongi langando la Rashe formaliga Ai nangawairoge. Bitekerezo byikudindiza, abantu bikudindiza, intambara zigucereza, ibyo byose yabimenye kera, yabimenye kera. Amagambo yigucereza, igisubizo sigucereza, yabimenye kera. Toizo velanga. Mana yarizi kera, yari bizi kera ko uyu munsi nzaba mpagaze aha. Yari bizi kera, yari izi ko iri jambo nzaba ndivuga mu myaka 2, yari ibizi mu myaka 20, yari ibizi. Ntiyari kwemera ko mpagwa iri jambo ntararivuga, ntiyari kwemera ko mpa ibi ntarabikora, ntabwo yari kubyemera. Hapfuye ingabo nyinshi kugira ngo ngere aha ngaha, ntabwo yari kubyemera. Ndashaka nkubwire ngo byigutindisha, Ntabwo ibyemera. Toila sankero nganda ya garva mitito tasilonge nganda ezaila kineta kosangambo modalari varte dezalari yasikiriabo yapatiribo yakumenye kera. Bwira umuntu muri kumwe ngo va aho wicaye, yakumenye kera, va aho uri kuririra, yakumenye kera, va aho wihebye, yakumenye kera, va muri ibyo, yakumenye kera, va aho wiheranwa nabyo, yabimenye kera. Nta muntu ukintera ubwoba kuko bambonye ubu, nterwa ubwoba ntiyamenye kera. Haleluya, Mana ishimwe. Avuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro, ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro. Ujye ufatanya nanjye, fatanya n'umwami wawe kwihanganira imibabaro. Fatanya, niba yaranesheje uranesha, yakumenye kera. Kandi reka mbabwire, ibyo uri kunyuramo ni wowe wenyine wari kubishobora, nta wundi wari kubishobora. Ibyo Debora yanyuzemo nta wundi wabishobora, ntambara nanyuzemo nta wundi wazishobora. Mama nawe, papa nawe, ni wowe. Uri nike, uri umuntu umwe, ntago muri babiri, uri umwe. Mana ishimwe. Haleluya. Mwuka wera yambwiye ngo nze nkubwire ngo yakumenye kera, yakumenye kera. Icyo agusaba, ihanganira imibabaro. Yego. Haleluya. Haleluya. Kandi urwane intambara nziza. Haleluya. Urwane intambara nziza. Haleluya. Turashima Imana. Karuvari ntabwo igejejwe ahangaha n'amagambo, igejejwe hano n'intambara nziza. Haleluya. Haleluya. Turashima Imana ko iyo ntambara nziza mwayibanyemo kandi mukayinesha. Amen. Haleluya. Ibi bibabera ibihamya abakristo bo muri Karuvari, abashyitsi twese abateranye uyu munsi. Iyo abashije kutwicaza aha, izakwicaza n'ahandi. Iyo abashije gukora ibi, izakora n'ibindi. Iyo abashije kubitwambutsa, izatwambutsa n'ibindi. Iyo abashije kubageza aha, izabageza n'ahandi. Rwana intambara nziza. Umunsi ndi kubwira umuntu umwe babiri uhagaze mu ntambara, hagarara mu ntambara nziza. Nkuko uwakwandikiye iyo ntambara yayikwandikiye yakwizeye. Haleluya. Biravuga ngo niba nta wabasha, niko hano muri 2 Timoteyo 2 havuga, haravuga ngo nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo. Mana ishimwe. Ngo abakinejeje uwamwandikiye ubu busirikare, nta wabishobora. Yego. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa, ijambo ryavuze ngo bikino, iyo ushatse kurushana mu bintu by'imikino ngo nta kamba ubona. Haleluya. Uyu munsi ndashaka nkubwire ngo Imana turi gushima iri mu mwuka. Iyo twaje gusenga iri mu mwuka. Iyo dukorera iri mu mwuka. Haleluya. Ntabwo ari Imana iri mu mubiri. Mureke turushanwe nk'abanyamwuka. Amen. Mureke turushanwe nk'abanyamwuka, kuko iyo twandikiye ubu busirikare ni umwuka. Mana ishimwe. Hallelujah. Turushanwe. Tinizo. Tugiye muri 2023, ni umwaka uzaba uhetse ibyiza n'ibibi. Ubwo mvuze ibibi ngo kwa jina na Yesu birahari. Amen. Atukuze. Birahari. Nibyo. Ikwemerera kuwinjiramo nuko izi ko yaguhaye amasasa angana n'intambara uzaba urimo, nuko izi ko yaguhaye imbunda izashobora urwo rugamba, nuko ikwizeye kuri umusirikare watojwe, nuko izi ko inzara izaza ariko uzayihagararamo, nuko izi ko urupfu ruzaza ariko uzarusohokamo, nuko izi ko ibintu byose bizaza uzabivamo. Haleluya. Iyo kwandikiye kwambuka. Yego. Utagira ngo ni hari abandi basirikare bapfuye. Barahari. Barahari. Uyu mwaka barahari bapfuye. Uri murabona bahagaze kumbi bapfuye kera. Bari kutubwira ngo ibi amasega. Abo barapfuye. Barahari. Masega ryana. Haleluya. Atukuze. Mani kurinde wongere ukomange. Ikibazo si ukugera muri uriya mwaka, ahubwo nkugezemo ndiki, ndi intare, ndi inzovu, ndi iki, ndi inka, ndi intama, ndi iki. Bamaze kuyatubwira amazina. Ndizamara kurya ikisinzirira. Haleluya. Ndi yihe? Uriya mwaka njyanyemo izihe ngamba? Iyanyandikiye ubusirikare, yabunyandikiye, ntawabasha kuyinezeza kereka naba umusirikare mwiza kandi akanezeza Imana atari kurwana mikino. Mana ishimwe. Atukuze mirere. Imana ihimbazwe. Iteka ryose. Mana ihimbazwe. Haleluya. Amen. Amen. Abarokore mureke turwane intambara. Uriya mubyeyi yigishije ndamwumva. Yavuze uburyo inuma yagiye ikagaruka ikaza igahagarara ku nkuge. Arongera avuga ngo noneho iragaruka iraza ihagarara kuri Kristo. Ijwi ribona kumanuka. Ijwi rimaze guhagarara kuri Kristo. Reba urugendo. Reba Bibiliya ivuga ngo inuma yarazerereye ngo ibura aho ihagarara. Ngo Nowa amenya ko amazi ataragabanuka kubera ko inuma igize ite igarutse. Benedo Pirimo amenya ko amazi ataragabanuka ngo afata inkuge, nako inuma aba yinjije mu nkuge. Ngo ariko none ikindi gihe iri kugenda ntabwo yahagaze ku mazi, kuko yasanze umugabo wasumbye amazi. Ntabwo yahagaze mu mazi, kuko Yesu amazi yari ayahagazemo. Iraza ihagarara ku rutugu. Bivuga ngo ibigeragezo yabirushije imbaraga, ibigeragezo yabinesheje, ntabwo yabuze ayihagarara. Aravuga ngo nguyu umwana wanjye, nguyu. Ta semer karzovela. Taiso melanganda. Lebotanilimo. Uwakwandikiye umusirikare ashaka ko ari igitondo azirata, ashaka ko azirata mu baturanyi, ashaka ko azirata mu itorero, ashaka ko azirata avuga ati mwamubonye nguyu, mwamubonye nguyu. Uhereye nona mumwumvire. Mana ishimwe. Mana ishimwe. Ejo bundi naragraduatinze. Umuntu umwe wo muri famiye arampamagara ngo kuva kera twari tubizi kuri ikimene. Unyumvire naho. Ngo kuva kera twari tubizi sha kuri ikimene. Nagiye kwangara se batabizi. Nagiye kuzerera batabizi se. Ariko Yesu amaze kugaragaza ko nanjye nshoboye, bati twari tubizi. Nari umuhanga nyine, n'ubu ndiwe. Umuntu wivana i Kigali akajya i Burayi n'amaguru, hari umuswa nk'uwo ubaho? Hari ibintu Imana ikunyuzamo. Amen. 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 Atukuzwe. Reba umuntu muri kumwe, umubwire ngo urebe ibyawe, ibyanjye ntiwabivamo. Reba ibyawe. Oya, mubwire. Erega ubwo si uwubwiye, hari abantu ubwiye iburyo, hari abo ubwiye ibumoso, hari abo ubwiye kwa so wanyu na nyoko wanyu, hari abo ubwiye ku misozi. Babwira uti: "Murebe ibyanyu, ibyanjye ntimwabivamo, murebe ibyanyu." Mana ihimbazwe. Ntabwo icubahiro. Nigeze nabwira abantu, ndababwira ntumva iri torero, ni iri torero mubona tubamo, ni igaraje ry'umugabo witwa Kirisito. Ni igaraje agenda agahombanya imodoka, afite aho ayihombanyiriza, akayihombanya. Yamara kuyihombanya, bagukubise bakakuzana. Umuntu akaza ngo umaze imyaka udasubizwa, arinda aba ari yawe, azi aho wagongewe. Umuntu iyo abara ngo umaze imyaka utinze gutabarwa, azi aho wagongewe, azi ahubwo uburemere bw'iyakugonze. Abantu baragongwa n'igare aho hirya, piyesi iri hano i Remera, wowe ugongwe na Scania, urumva bagukura aha hirya? Icara, Kirisita ashake piyesi ikwiye. Icara ashake piyesi. Mana ishimwe, haleluya. Atukuzwe. Hari abantu bari ahangaha, umugore yasanze umugabo asambana umusazi, undi nawe ngo bamubwiye ngo uri igicucu, nawe aba umusazi. Izo accident urumva zingana? Mana ishimwe. Amen. Ndashaka nkubwire ngo tuza, tuza mu igaraje rya data. Watuzanye mu igaraje azi icyo azaturepara, azi uburyo azaturepara, azi n'aho twahombanye, azi n'uburyo twakoze impanuka, azi na piyesi azakoresha. Torimerega. Nagiye barabwiriza ukumva ntiwafashijwe se? Ni uko se uwabwirije atari mu mavuta, si wowe yaziye. Uwo yaziye yabyumvije. Mana ishimwe. Amen. Ese ugira ngo ibyo ndi kuvuga byose ni ngombwa bibafashe bose? Hari abandi bari bufashwe nabi inyuma. Uwo naziye arimo arumva. Mana ishimwe. Uwo naziye yumvishe, yafashijwe. Buriya iyo Imana yagutumyeho ijambo, ugira ngo riguha amahoro? Wumva rega ijambo ni data, ijambo ni data. Nivyo. Ah, ijambo iri ni data. Iyo ageze muri nyiraryo aba mugari, akaba muremure. Aye, umuntu niyicara, umuntu nahagarara. Iyo ijambo ari iryawe, amaboko ntajya mu mufuka. Iyo ari iryawe, urashima ukumva ntuhagera. Iyo ari iryawe, urara uhagaze, imodoka irakunanira ukumva wavuza induru. Iyo ari iryawe nyiraryo rero, ndi kumubwira ngo ceceka, yakumenye kera. Nivyo. Yakumenye kera, yakumenye kera, yakumenye kera izo nduru zitaratangira. Ejo bundi iri jambo Imana yararimpaye, ndangije yewe ntega imodoka njya ku Kivu, njyayo jyenyine, nambaye neza, njyayo nicara mu bwato, njyamo hagati, mbwira inyanja niyo nta soni. Wowe wumvaga wamira. He? Ntabwo ari inyanja yanze kumira, kuko hari abakobwa yamize, hari abagore yamize, hari abagabo yamize. Ahubwo wamenye kera ntiyari kuyemerera kumira, ntiyari kuyemerera, ntabwo yari kuyemerera. Halo, dukuranye n'abarozi b'abahanga. Uwatumenye kera ntiyatuma buratubyibuhije, ayiwe, buratubyibuhije. Iyo atumenye kera, si uko hatari abandi bishe. Mana ishimwe. Atukuzwe. Yatumenye kera. Lante. Trofela. Umuntu yaraje arambwira ngo uzi ko yambwiye ngo uri imbwa, ndatseka. Ati kusetse ntiburetse mbanze nica umuzimu ne. Ntabwo se wowe wirebye urabona uriyo? Umuntu ukubonye none akwita imbwa ukarara uhagaze, akubonye ugendesha amaguru abiri ukarakara ngo umugore yavuze ngo uri mugore wizaniye ukamukwa agusaze. Menya ko atari we, menya ko hari umwuka wamwinjiyemo. Kubita abazimu, twanyaguza abazimu, nanagura abazimu. Umuntu arakubwira ngo uri mubi, ago wowe urerebye se urabona uri mubi? Menya ko utewe ahubwo uti kwa generator, kwa generator. Haleluya, Mana ishimwe. Umuntu arakureba akavuga ngo ntuzabishobora, ariko ibi ni ibiki? Ngo ntuzabishobora. Bajyaga bambwira ngo ibi bintu sinzabishobora, ibi bintu murabona bikomeye. Icyo ntazashobora ni iki? Njya nafashe icyarabu ntari umwarabu. Icyo ntazashobora ni iki? Kinyarwanda. Yamenye kera sirihe, yamenye kera ikora iki, yamenye kera. Haleluya, haleluya, atukuze. Ayo majwi yabwira uti shi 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 shi, hari yamenye utarabaho. Ko gasuzuguro kabwira uti hari yamenye utaraza. Haleluya, haleluya, Mana ishimwe. Amen. Bajyaga bambwira baseka nguriya mugabo ngo ntabwo uzamushobora, ariko ananira ati ngo abakobwa bazamujyana ko nyimufite. Yewe nzi gusenga nashwaratuye, yamenye kera aranyigishije gusenga. Amen, amen. N'amaraso. Ibyo ndwana nabyo si inyama n'iki? N'amaraso. N'amaraso. Niyo mvuze ngo baragiye. Ibyo ndwana nabyo si inyama n'iki? N'amaraso. Si mwamubonye? Ayiwe boga dawe tatu. Ushingiye ku buhamya ugashingira ibyo mvuga urumva yanyemera. Ariko hari abantu bahaguruka ngurumva ujya mu mwuka iyo minwa futu. Bavuga iki? Yamenye kera yanyigishije gusenga, yamenye kera yanyigishije kurwana, yamenye kera yanyigishije uko barwana. Ntabwo barwanisha umunwa, bagenda ijoro, barara bashwanyaguza ijoro, barara bamenagura ijoro. Kubita umuzimu, va ku baturanyi, kubita umuzimu. Amen, amen. Mana ishimwe. Ngo nzakena. Oya, nkena gute? Nkena gute banke z'ijuru zitari ku butaka, ziri mu mwuka? Banke z'ijuru ziri he? Yes, nizo abazimu ziri mu mwuka. Iyo baguteje inyatsi bajyana mu mwuka. Nafashe se kupakupa nkazikubita zikamenagurika, shwitu nkazimena. Yamenye kera yangiza umusirikare. Yangiza iki? Umusirikare. Iki? Ingabo. Yego. Nagiye mu mujyi nge ngura imbunda y'igipupe ndayigura. Abana ngo mama nguzanye imbunda ndarasa dayimoni ijoro. Mu mbuga. Umugabo ati byagenze bite? Ntituza nzikumarire. Yatumenye kera yangiza umusirikare. Njye ntago ndi umusivire, ntago ndi uwo kwisobanura, ntago ndi uwo gutongana, ntago ndi uwo gusakuza. Kuba nzi ko mu mwuka ndiho ndarasa, ndiho ndamena, ndiho ndashwanyaguza, ndiho ndabombarira, ndiho ndahela barababa apara birimo. Yamenye kera, yamenye kera, yamenye kera bataramenya. Haleluya. Ndashaka Kera. Amen. Niyo mpagaze nsigaye mbyumva. Yamenye kera. Igihe Satani yansuzuguriye, ansuzugura, nkumva ubuzima bwanjye buri mu bantu, nkumva ngo ntahuye n'umugabo simbaho. Amen. Ariko ubu ndiho kubera iyamenye kera. Haleluya. Ndiho kubera uwagize ate? Wamenye kera. Ndashaka nkubwire ngo data, data, nuko abantu batabimenya. Amen. Amen. Aba ngo iyo ushaka kurushanwa bikino, bakurushanwa nk'uko ab'isi barushanwa. Ab'isi barushanwa mu mabaze yewe, agacaho ngo tiku tiku tiku, watwemeje. Si uko batwemeza mu mwuka. Arasa turebe uko ibizimu biva iwawe, nibwo utwemeza. Nawe uratwemereza muri super se, watwemeje ntacyo utwemejemo. Umuntu akaza agatumura ivumbi ngo zwi, ngo nemeje abatarazigura. Si uko bemeza. Genda ukubita abazimu barara bakwicaje ufite iyo modoka. Nibyo. Barara bakumenagura uyifite. Urarubona. Haleluya! Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Twageze igihe, kubera ko rimwe na rimwe turushanwa mikino, dushaka kwifuza iby'abapagani. Mupagani akagusuzugura, akagusuzugura. Kera nigeze najya gusura umuntu yigeze gucumbikira, arangije anyogesha ibyombo. Ubazongere naramenye Imana, naramenye Imana. Haleluya! Haleluya. Haleluya! Haleluya. Iyo wamenye Imana, ntabwo ugendana n'abatabishaka, ugendana n'ababishaka, kuko abana b'Imana bagirana connexion. Abana b'Imana barakururana. Aho wicaye, umwana w'Imana aragukurura. Data aguhuza nawe. Wicara hano, akaguhuza n'uwo muri Australia, ukicara aha, akaguhuza n'uwo muri Kenya. Ahari abana b'Imana bari, barakururana. Iyo umwana w'Imana yarwaye, abandi bana b'Imana bararwara. Iyo umwana w'Imana yapfushije, abana b'Imana barapfusha. Iyo umwana w'Imana yagize ikibazo, abana ba se nabo bagira ikibazo. Ndasojeje. Kora gusa ibyo papa ashaka. Haleluya. Muri iyi minsi ndi kubwira abantu: wikwita ku bantu, ita ku byo papa ashaka. Ni wowe wakumenye kera. Amen, haleluya. Atukuze. Mana ihimbazwe. Iteka. Ni wowe watumenye kera. Reka kurushanwa mikino. Mina. Amen. Mu minsi ishize, ngiye kugasorezaho, ejo bundi bambaye, bambitse abasirikare, barabambika. Nari ndi kuri televiziyo niguriye ntatiye, barabambika, maze ndabareba, ndabitegereza n'amaso yanjye abiri, ndabareba, numva ngo hari abavuye mu Bwongereza, ngo hari abavuye Turuki, ngo baravuga ngo hari n'abavuye i Gako. Ndebye iniforume nsanga ni imwe, urukweto ni rumwe, isogisi ni rimwe, hayi, n'amapeti ni amwe, n'imbunda bayifashe kimwe. Ngize amahirwe numvamo inkuru ngo harimo uwa muzehe. Ndavuga nti: "Nta wundi nongera kureba, reka ndebe wowe uko utambuka, ndebe ko hari ikimenyane uzanamo." Nsanga ntacyo. Nari nzi ko ari bugere imbere ya sakica ijisho, mbona nawe arebye aha ati: "Ha, bya bintu birakaze." Nari nzi ko wenda ari bugende uko ashaka kuko ari he, ariko nsanga si byo. Nsanga muri iki gisirikare ni amategeko, ni amategeko. Itegeko niryo rikora. Ntihakora icyene wabo, ntihakora aho uvuka, ntihakora mwene wanyu, hakora itegeko, hakora itegeko. Ijuru ryashyizeho amategeko, ntabwo rirobanura ku butoni. Niwubahiriza amategeko, ijuru rizakwemera. Nta muntu uzagutoranya, oya. Ubahiriza amategeko, ubahiriza amategeko. Niwica amategeko, ijuru rizakureka. Ubahiriza amategeko ayo papa yashyizeho. Intambara zo uzazinyuramo, ariko uzinyuranemo mu mategeko. Ibibazo uzahura nabyo, ariko ugende uri mu mategeko. Azomela regara zavera. Amen. Amen. Mana ihimbazwe. Iteka ryose. Haguruka uhagarare mu mategeko. Matayo 6 baravuga ngo: "Data, izina ryawe ryubahwe." Nibyo. Zina ryawe ryubahwe. Palabinivo. Zina ryawe ryubahwe. Mwabantu mwe, zina ry'Imana rigire gute? Ryubahwe. Ntabwo bashaka ko ryubahwa hano. Hoya, ryubahwe aho utuye, ryubahwe aho ukorera, ryubahwe aho ugenda, ryubahwe. Zina rya papa ryubahwe. Mana ishimwe. Mena. Amen. Hari insengero, ndababwiza ukuri, hari insengero zisigaye zifite imbyino zitubahisha papa. Babyina nkabona bisa nk'ibyo muri Roko Garden Uganda, muri karaoke. Ubyine imbyino yubahisha papa. Yego. Bantu bambaye imyambaro itubahisha papa ngo agakiza ni ubuntu, barababeshya. Mwubahishe papa. Mina. Mumwubahishe. Ko niko kurwana bitari iby'imikino. Wambara uko data ashaka, ni wambara uko isi kubwira. Wambare uko Imana ishaka, uvuge uko data ashaka, urwane urugamba utariho umugayo. Ukuri. Labasantoria gra. Prostike des amelanda. Benivora dra. Shamilonge nganda yakati. Hallelujah. Hallelujah. Nahuye n'ibintu byinshi. Hari igihe Imana izambohora. Nahuye n'ibintu byinshi byansohora mu rugo. Yego. Byarunsohoramo kuko isi nari inyinzi no hanze nari impazi. Ndi ikinege ntawe nari kubabaza. Ariko nibutse ko inkwano zanjye nazihaye papa. Nibutse ko papa natuye ijambo rimuha inkwano. Ndavuga papa, rwanana nanjye intambara. Haleluya. Amen. Kurera abana b'amahanga nshuti ntago byoroshye. Ariko nibutse ko ari byo papa yashatse. Ngwanana na papa. Ninde wakubeshe ko muri aka gakiza ari uburyohe? Buryohe burahari, ariko data kubwirira aha akagutegera hariya. Aha hagati hari ukurwana, hari uguhagarara, hari uguhamya, hari ukwemeza, hari ukuba umusirikare, hari ugukomera. Aha hagati hari ibikomeye, aha hagati hari ibiteye ubwoba, aha hagati hanyura umusirikare, hanyura umuntu watoranyijwe, hanyura umuntu wahamagawe. Sumele garza ferta. Tadime. Pele wasiri barabaye. Tratrome le. Lebore fighter brand. Je demine zarariga. Hala. Hala basantre. Tailonge nangazo vaya. Pele wasiri. Motandai logeniga. Hala. Hallelujah. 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 Atukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Guhaguruka nkabwira isi ko nabaye indaya, narangiza nkabyara abakobwa gusa, ntabwo byoroshye. Ariko iyampamagaye, yantoranyije, yandebye ibona ko byoroshye kandi binyuzamo. Uyu munsi ndi mama wabo kandi ndi proud yabo, nabo bari proud yanjye. Atukuze mina. Mana ishimwe. Hallelujah. Mana ihimbazwe. Yatumye ari njye uva iwacu ndi umusilamu, kaba ari ngihamagara uyu munsi nkahagarara imbere y'ibikomerezwa byize, ariko nkavuga ijambo rikumvikana. Iyo yamenye kera, iyo yamenye kera niyo ibishoboza, atari ubuhanga, atari imbaraga. Ndashaka nkubwire ngo iyakumenye kera aho hantu irahagusimbutsa. Iyakumenye kera ije kugufata ukuboko, iyakumenye kera ije kukwambutsa. Rwana intambara nziza. Yego. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Rwana intambara nziza. Yego. Mana ihimbazwe. Rwana intambara nziza. Abo bantu uri kubona imbere yawe bakomeye nuko bataraguhishurira ibyo banyuzemo. Amen. Bariya bantu utinya Nabo banyuze mu bikomeye. Emera ubinyuremo. Yakumenye kera, amen. Yakumenye kera, irahagusimbutsa, amen, haleluya. Hallelujah. Reka gukina bikino, haleluya. Reka gukina bikino. Kwimyotora si byo bizatuma ugenda, ntabwo ari byo. Nigeze naseriva abakobwa nk'abaseriva, nturanywa iki orange naho Sprite, byambabujije gusigara, ndagenda. Reka kwimyotora. Imana nihaguruka ivuze ngo kanaka uyu mwaka ni uwawe, niyo wagenda utambitse. Iyo atabaye Esiteri, iracyicaye ku ntebe. Iyo atabaye Esiteri, ntabwo bivuga ngo gutanga avance. Ayiwe Data wa twese, ubu si yanyohereje ndi umukozi we, yavuye ku ngoma. Ntabwo bivuga gutanga avance, amen. Amen. Reka kuganyira abantu, reka kuririra abantu. Hagarara ubwire yakumenye kera. Hallelujah. Haleluya. Gutanga ruswa, ibyo byose ni intambara y'ab'isi. Reka kurwana iy'ab'isi, urwane intambara y'umwuka. Hallelujah. Reka kurwana bikino. Uyu munsi niryo naje kukubwira, ntabwo Imana yakuretse, Imana ntiyakwanze. Uriya mwaka uzatandukana n'uyu nguyu, ariko hagarara ube mu buzima bwo kwera. Hallelujah. Abakuvuga ntibazabura, abakurwanya ntibazabura, abagusebya ntibazabura, abazaguca amazi ntibazabura, abakwandagaza ntibazabura, ariko rwana bitari bikino. Reka kurwana bikino. Mw'abantu mwe, abarozi baroga bashyizemo imbaraga. Senga ushyizemo imbaraga. Yego. Nibyo. Yego. Yego. Nabwiye abantu, hari igihe abakobwa bajya bambabara ko nibo nzi cyane, ugira ngo gusa ngo ni puderi, ngo n'inzara zigera iriya, ngo zizatuma ugutwara, ngo ugasanga ari aho ngaho ngo bazanjyana. Oya, barya bashyiramo imbaraga, ugasanga ari aho ngaho gusa yireremburishije, ntazi koza ibyombo, ntazi gukoropa, ngo ari aho ngo bazantwara, ngo telefone ngo yarabuze, ngo telefone ngo yarabuze. Kata inzara ukube icyambo, bazakujyana. Ngo kubera ko abakobwa bo hanze inzara zigera iriya, ntabwo ari ibyo. Bariya nabo hanze, si wowe. Wowe ntabwo uri uwo hanze, wowe ntabwo uri uwo hanze, wowe uri uwo mu nzu y'Imana, wowe uri uwo mu mwuka, ntabwo uri uwo mu mubiri. Hanze byatuguye ivutu, byaratwangaje, bivemo kare. Nibyo. Mana ishimwe. Amen. Rwana bitari imikino, rwana bitari iki? Imikino. Bitari imikino. Hari igihe njya mu itorero, niba ari uko hari na nkajya mu itorero nkabona umuntu ari aho, ariko kubera aho hari ubusore nka burindwi, nibyo twakoraga tutarakizwa. Oya, iwungize neza bazakujyana, iwungize neza bazakujyana. Ibintu bakopera hanze barabizana mu nzu y'Imana, ibintu imyambaro yo hanze bayizanye mu nzu y'Imana. Haleluya. Amen. Indoro zo hanze bazizanye mu nzu y'Imana. Mana ishimwe. Reka kurwana bigize bite bikino. Uwo muhangana azi uko abo hanze basa, azi uko abo hanze basa, azi uko abo hanze bambara, azi imvugo yabo, mama arayizi, azi ko bivugisha bigize gutya. Nawe uraho ngo uvuye gusenga, ngo baragukubitiza ikabije, ko winjiye mu bwami butari ubwawe. Nibyo. Mana ishimwe. Amen. Mureke twe kurwana bikino, duhaguruke dusenge. Palakasakata. Pelekota kalabo. Ota inangandara. Palababa. Jimilandre. Ijwi riri kumbwira ngo mukubite ubwoba hasi. Umuntu waje gusenga kubita ubwoba hasi. Nibyo. Niba ushaka kubona isumba byose, ntabwo iterwa ubwoba n'amarira, kubita ubwoba hasi. Yego. Uyu munsi usenya ubwoba, nta kintu na kimwe Imana iri bunanirwe. Yego. Tayizo valanga. Hallelujah. Asoro. Hallelujah. Amen. Amen. Ijwi riri kumbwira ngo uhinduke umuntu udasanzwe. Uhinduke umuntu udasanzwe kuko uri umuntu udasanzwe. Uhinduke umuntu udasanzwe imbere y'abatubaha Imana, uhinduke umuntu udasanzwe, nibwo uzabona Imana idasanzwe. Sokilandre. Haleluya. Inifolaka. Tainefolaiga. Sipinivo. Preta Uhinduke selege. rwose, uhinduke rwose, uhinduke rwose, uhinduke rwose. Shimelega. Imana izi gutangira ubuhamya. Tovilegara. Halipinivo. Askaine Sipinivo la grande. Tandi Nipirivo. Ukiranuke ku gato n'akanini, ukiranuke harabinivo. Prostike Niko Data waremye ijuru ari kuvuga, ntabwo ari Imana y'ibibazo, ni Imana y'ibisubizo. Ukiranuke ku gato n'akanini, ukiranuke kandi ubane n'abantu bose amahoro. Haleluya! Urabona kugira neza kw'Imana. Zamura ibiganza byawe. Mu izina rya Yesu. Vuga uti: "Data, Data, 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 nzamuye amaboko yanjye. Zamuye amaboko. Ijambo ryawe ni ukuri." Ijambo ryawe ni uko. Abaefeso 1, Abaefeso murongo wa 4, havuze ngo wamenye kera, wantoranyije kera, mbere y'ibi ndi kubona, mbere y'iyi si n'ibiri muri iyi si, mbere y'abangose, mbere y'abangose, njye nabayeho. Njye nabayeho. Ijambo ryawe ni ukuri. Ijambo ryawe ni ukuri. Ni ukuri. Ni ukuri. Umbabarire Umbabarire aho nagize ubwoba. aho nagize ubwoba. Umbabarire Umbabarire aho nagize intege nke. aho nagize intege. Umbabarire. Umbabarire Umbabarire Umbabarire. aho natenebutse. aho natentebutse. Umbabarire Umbabarire aho umwambaro aho umwambaro nambaye nambaye utaguhesha icyubahiro. Utaguhesha icyubahiro. Ndavuga mu isi y'umwuka. Mu isi y'umwuka. Umbabarire Umbabarire. uko mu isi y'umwuka Uko mu isi y'umwuka uri kumbona uri kumbona sinkunezeze. Sinkunezeze. Nzamuye ibiganza byanjye Nzamuye ibiganza mu magambo mvuga, mu magambo mu mvuga, bitekerezo mu byanjye, bitekerezo mu byanjye, ngendo mu zanjye, ngendo zanjye, aho ntaguhesheje icyubahiro, ntaguhesheje icyubahiro, aho ntubahishije izina aho ryawe, ntubahishije izina. Data, uhambabarire. Mana, uhambabarire. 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 Unyemerere Unyemerere uyu munsi uyu munsi izina ryawe izina ryawe ryubahwe. ryubahwe. Unyemerere Unyemerere aho ntuye, aho ntuye, aho nkorera, aho nkorera, muri bene wacu, muri bene wacu, mu byanjye, mu byanjye, mu banjye, mu banjye, izina ryawe izina ryawe ryubahwe. ryubahwe. Ibyo mfite Ibyo mfite bitaguhesha icyubahiro, bitaguhesha icyubahiro, nitandukanyije nabyo, nitandukanyije nabyo, ndabyihakanye. Ndabyihakanye. Ibyo ntunze, Ibyo ntuzi, abo ngendana nabo abo ngendana nabo batubahisha izina ryawe, batubahisha izina mu ryawe, isi y'umwuka, mu isi y'umwuka, ndabihakanye. Ndabihakanye. Mu izina rya Mu Yesu, izina rya Yesu, ndabihakanye. Ndabihakanye. Abanyiyobagisheho Abanyiyobagisheho, ari amasega, ari amasega, nitandukanyije nabo. Nitandukanyije Mu nabo. izina rya Mu Yesu, izina rya njye Yesu. Debora, Njyewe Gisore, uhereye nonaha uhereye none ndi umwana wawe. Ndi umwana wawe. Wamenye kera. Wamenye kera. Data, Data, ndaguhamagaye. Ndaguhamagaye. Muri ibi byose ndi kunyuraho, byose ndi we kunyuraho. wamenye kera, We wamenye uze kera. undwanirire, Uze undwanirire. uze uhanambutse, Uze uhanambutse. uze uhandenze. Uze uhandenze. Uyu mwaka Uyu mwaka. n'uriya tugiyemo, N'uriya tugiyemo. ibikomeye birimo, Ibikomeye birimo. wamenye kera Wamenye kera. ntarawinjiramo, Ntarawinjiramo. wamenye kera Wamenye kera. ntarawumenya, Ntarawumenya. abawurimo Abawurimo. wabamenye kera Wabamenye kera. ntarabamenya, Ntarabamenya. ibyago birimo, Ibyago birimo. ibigeragezo birimo, Ibigeragezo birimo. wabimenye kera, Wabimenye kera. binyambutse. Binyambutse. Senga, senga uti: Mu izina "Binyambutse." rya Yesu. Mu izina rya Yesu, binyambutse. Binyambutse. Mu izina rya Yesu, binyambutse. Binyambutse. Uyu mwanya binyambutse. Binyambutse. Ndi imbere yawe. Binyambutse. Tera intambwe ahantu hato, bwira Imana uti: Binyambutse. "Binyambutse." Izi Binyambutse. ntambara zinyambutse, Zinyambutse. aka gasuzuguro Mu izina rya kanyambutse, Yesu. uru rupfu runyambutse. Binyambutse, Ma. Senga, senga, Binyambutse, senga. Ma. Yibwira ngo ibiri imbere Binyambutse, Ma. biteye ubwoba, Binyambutse, ibizatuma ntenebuka, Binyambutse, Ma. ibizatuma mera nk'abandi, Binyambutse, Ma. binyambutse. Binyambutse, Ma. Data, binyambutse. Binyambutse, Ma. Rabababababa. Bataiso. Esokorobababa. Taifa Yesu, ya binyambutse. Taifa binyambutse, Ma. Haleluya! Tukoze. Gira gutya, muhe icyubahiro. Haleluya. Amen. Amen. Gira gutya. Haleluya. Vuga uti: "Data, Data, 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 we wamenye kera, we wamenye kera. Nyagura." Nyagura. Gira gutya uti: "Nyagura." Nyagura. Vuga uti: "Nyagura." Nyagura. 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 Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Wera. rega inyegamo Rega ziri inyegamo muri nge, ziri muri nge. n'injya ibumoso, Mu izina rya n'injya Yesu. ibumoso, Mu izina rya sinzagira isoni, Sinzagira n'injya isoni. iburyo, N'injya iburyo. sinzagira isoni. Sinzagira Aho isoni. ngiye kwerekeza Mu izina no mu rya byo Yesu. nzerekezamo, No mu byo nzerekezamo. sinzakorwe n'isoni. Sinzakorwe. Data, Data. nyagura. Nyagura. Vuga uti: "Nyagura." Nyagura. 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 Agura intekerezo zanjye. Agura intekerezo Agura zanjye. inyereko yanjye. Agura. Agura ibindimo. Agura ibindimo. Agura ubutunzi bundimo. Agura ubutunzi Agura bwanjye. ibitekerezo Agura byanjye. ibitekerezo Agura zanjye. projet zanjye. Agura projet zanjye. Nyagura. Nyagura. Vuga uti nyagura. Nyagura. Yesu. Yes. Nyagura. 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 Umuntu wanjye wo mu mwuka. Hallelujah. Mwagure. Mwagure. Nyagura. Nyagura ma. Nyagura. Nyagura. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Nyagura. Nyagura. Reka tumuhe icyubahiro. Hallelujah. Vuga ngo urakoze kunyaguye. Urakoze kunyaguye. Urakoze kunyaguye. Urakoze Urakoze kunyaguye. ko waguye ibiri muri Urakoze njye. ko waguye ibiri muri Urakoze ko waguye ibyo washyize muri ko njye. waguye ibyo washyize Urakoze muri ko wanyaguye. Urakoze ko Urakoze kunyaguye. Mu izina rya Hari Yesu. ibyo unsimbukije. Hari ibyo unsimbukije. Urakoze kubinsimbukije. Hallelujah. Intambara uzinsimbukije. Mu izina rya Yesu. Ibiteye ubwoba urabinsimbukije. Mu izina rya Yesu.